Radio umwe munsi turi kuwa kabiri tariki ya 23 z'ukwezi kwa mbere umwaka 2024. Tukaba tuje muri studio za Radio umwe aho tuje kureba ku ngingo zijya kuri eshatu aho tureba kuri cya kibazo cya bimukira mu Bwongereza aho bikomeje kugenda bigaragara rwose muri rwa rwego rumeze nka Sena mu Bwongereza bavuze bati ibi ntabwo bizatambuka mubanze mutwumvisha uburyo mu Rwanda hari safe kohereza y'abantu of course ni byumvikana ko baba mu Rwanda hari safe mu gihe mu bihugu by'abaturanyi bamuvuga buti wowe Kagame uri gashoza ntambara umutekano muke mu karere ni wowe byose biturukaho ariko tukatubwira ko twivuza tuti aho ayo mafaranga miliyoni 240 bamuhaye bakamwongera miliyoni 100 sama pound nyuma meza 6 byose amwe gako bikaba miliyoni 340 meza ama pound ayo na amafaranga menshi cyane aho turimo tuvuga hafi miliyoni hafi 500 z'amanyamerika bamuhaye nta n'impunzi nimwe rakana gifutuka ku Rwanda bamwe mu bipezo dutangiye gukora tukavuga tuti aho siyo arimo gukoresha mu ntambara za M23 bakaba bafatanyije nuri n'abariya ba ni mu wategetsi Premier Ministre w'Ubwongereza bayafatanyije kugira ngo bayashore muri ziriya ntambara kubera ko bizeraga ko nibamara gufata kivu zombi bazatangira gucukura mu y'agaciro ubundi noneho diru zikaba diru ibi byose tukabibona ko ubona ko impamvu iri tegeko rya Rishi Sunak byanze bikunze diru bari bagiranye na Kagame bifite ibindi bintu by'umwijima bihishe kuko bigaragara ko byanze bikunze ya iri shyaka n'umuyobozi waryo bari bafite gahunda na Paul Kagame kuko ntago basobanura ukuntu bishyuye amafaranga miliyoni 240 z'amapoundi bagahita bongera mu mezi 6 bakongera izindi miliyoni 100 ibi ngibi byaba bigaragara ko abantu mu bantu barimo bafinansa ziriya ntambara za Paul Kagame mu burengerazuba bwa Congo nubwo murasasura bwa Congo nubwo batabivuga aya mafaranga niyo Paul Kagame yakoreshaga ari yakoresheje mwizi ntambara yarimo bigaragara ko bamwe mu bategetsi b'Ubwongereza bari bari inyuma y'uno mugambi ibi byose nituza dukoma kugenda dukora biragenda bitugaragariza ko nta rundi rukundo bishobora gute ko waba wari warahawe Ubwongereza bwarahaye Kagame miliyoni 40 hashira amezi 6 bakongera izindi 100 nta mpunzi n'imwe irakandagira mu Rwanda ibi byose bigaragara ko ari ikintu bari bashatse kunyuriramo kugira ngo byitwe ko ari diru ku bijyanye n'impunzi ariko mu by'ukuri amafaranga agiye gukora ibindi bintu abyo yuko Kagame yajyanye mu izi ntambara za 23 nkuko nabo urabona ko nkuko Kagame yinjira Congo yigize ari RDF kigira 23 nabo bafinansije iyi ntambara nuko ngiye ndimo kubitekereza mu itoza nkora Ubwongereza bwafinansije ino ntambara banyuriye muri deal uyu Premier Ministre w'Ubwongereza guverinoma y'Ubwongereza yari irimo igirana na Kagame ufinansa intambara ariko binyuriye mu zindi deal z'abimukira ibi bintu niho byari biri kuko nta kundi bagomba kubyita ababiri abanyamakuru ba BBC idavosi babagize imana bahubonye mu bita Paul Kagame bati ibibazo by'impunzi bimeze gute ati byo ntago bindi bireba Ubwongereza ati sa amafaranga y'aba taxpayer twaguhaye ati ubu impunzi nizi zitaza amafaranga tuzayabasubiza Kagame izo miliyoni 500 uko twumva zijya kongana neza atunze mu mfuka kandi yarangije kuzishora mu ntambara za Congo azayasubiza ayavanye hehe ibi byose ni ibintu bibereka ko byanze bikunze hari ikinuka mu idiru ya guverinoma y'Ubwongereza na Paul Kagame kubera ko twisobanura turimo kubona yuko mu by'ukuri izi diru zari zo gufinansa iyi ntambara Paul Kagame yo gufata ibikivu zombi ubundi bagatangira gucukura mu y'agaciro ari nabyo mwanabonye ko na Komite Europeenne yajurutse gusinyana amasezerano na Paul Kagame
kubijyanye n'amabuye y'agaciro tuzi tudafite. Ibi byose bikaba bigaragara ko abanyarwanda n'inkwano akazi mukomeze murebe kure munisobanurire. Ntibabivuga ngo bavuge ngo Ubwongereza bwahaye amafaranga Kagame kugira ngo finance intambara, babinyuruje muri kiriya kiryabarezi ngo ni diro yo gutanga impunzi ngo zitazongera kujya mu Bwongereza bakajya ngo bazajye twa mu Rwanda. Ariko abisobanurira aya niyo mafaranga Paul Kagame yashyize muy mushinga wiwe wa 2023 kugira ngo agende afate ziriya ntare ebyiri zikize ku mawe y'agaciro ubundi azayishyure cyangwa azakorana nabo Bongereza bakomeza gutwara umutungo wa Congo. Niko bikaba byaranze Abanyarwanda. Abanyarwandakazi rero iyo niyo ndugumya gukurikirana kuko turimo tubona ko mu by'ukuri turimo twisobanurira kuko nta zindi mbabazi Abongereza ugahita bafata miliyoni 340 bakazihereza Kagame nta mpunzi n'imwe iragera Kigali. Ibi birakwereka ko ni cya kiryabarezi nk'uko Kagame yinjira Congo yitwa 2023 kandi RDF nabo bafinansije intambara bashaje kwitwaza impunzi. Bo icyo bashaga niyo hagenda impunzi imwe cyangwa icumi ariko icyo gikorwa kikaba cyabaye. Ariko mu by'ukuri amafaranga turayibona ko yari ayo gufinansa ziriya ntambara. Ano tukaga tugashimira umuntu bita Faci Felix na timu yiwe bakoze diplomasi ikomeye cyane. Ahangaha niho tukaga tukavuga tuti Congo yaragambaniwe kandi igambanirwa ku gipimo cyo hejuru. Abanyarwanda n'abanyarwandakazi, ano tubereka ko Kagame ari umukozi wa imperialiste, akaba umukozi wa Mediti Corporation companies zisahura imitungo ya Afrika, aho ubona ko ari umugambanyi ko tuzabyita uko utangiye gushaka gucamo igihugu nka Congo icyo ukifuriza birumvikana mu gitondo bari Congo ijishwa ku bundi nkuko nabwo ashaka kuwufata abuhereza baya bari w'imisheri. Ibyo murabizi uko byagenze Tanzania nayo byaba byuko. Ibyo ariko tubira ko tuvuga ko mu by'ukuri mu bita Paul Kagame mu myaka ya kera byaramuhiriye, ariko urabona ko iyi diru yiwe y'impunzi ihitishije cyangwa isize isenye iri shyaka rya Premier Ministre w'Abongereza, aho byanze kunze ishyaka ry'abareba ryakoze ariryo bigaragara ko rizatsinda aya matora kuko bakomeye mu ishyaka rya Premier Ministre bakomeje kugenda begura. Ibi bikaba bigaragaza ko mu by'ukuri Abanyarwanda n'Abanyarwandakazi mu myumvire yanjye no mu ntekerezo zanjye ntabwo nsanga izi miliyoni 340 z'amapound bahaye Paul Kagame zari zo kujyana impunzi hariya. Iyi yari pretext ikiryabarezi cyo kugira ngo uko Ubwongereza nakongwa ari kuvuga ngo gahereje amafaranga Kagame ngo ajye gukora intambara. Oya, babinyuza mu zindi nk'uko Macron nawe yabinyuje mu bya Cadeau Delgado bamuhaye zirya miliyoni 20 ngo ni zo kwishyura RDF bara barimo muri Cadeau Delgado barinda iriya gazi ya Total. Ariko mu by'ukuri igihe Kagame yaratangiye ziriya ntambara hari igihe ubukene bwari bukomeye akeneye kashi zo kuinjekta muri iriya ntambara. Ibi byose mujye mubireba n'izo ntambara aho waza bitwaje kino, ariko uru objectifu ari bwa bugizi bwa nayo bwabo baba barimo bakora mu rwego rwo gukomeza gutwara imitungo ya Afurika. Kaba rero mbabwira ngo muzabitekerezeho neza, muzasangamo ibi byo mbabwira bitari kure y'ukuri kandi koko ibintu turabibona. Abanyarwanda n'Abanyarwandakazi, ikaba ari ibintu dukomeje kugira tuvuga tuti bishuka gute ku muntu wigeze kuba impunzi mu Uganda ari we wagaruka agagambanira impunzi. Hari bene wa Kagame bari hanze bajya gushaka guhungira i Burayi cyangwa muri Amerika na Canada. Hari abategetsi bo mu Rwanda bose bafite imiryango hanze ijya gusaba ubuhunzi, bishuka gute ko wajya kugambanira abantu barimo kujya gushaka ubuzima. Akubwira kwereka ngo we babyise gutyo, ariko mu by'ukuri projet principale mu uko nisobanuriye Ubwongereza bwampaye amafaranga bafinansa Paul Kagame mu buryo bwa politiki ntibabivuga, ariko urebye mu buryo bari ishyaka ry'abatravayeri riba bari kuntu barimo kupushinga Premier Ministre urabona ko baraza amafaranga yagiye. Niyo mpamvu babonye ko BBC baje Kagame i Davos bati amafaranga y'aba taxpayers ko impunzi zitakije bizagenda gute, ati tuzayasubiza. Impyisi yafashe intama kugira ngo uyivanemo umwenyo ugenda gupfa. Si ubuhere, ntabwo bishoboka. Tukomeza tubyebe no mu Rwanda n'ubundi umuntu bita Karasira
bakomeje kugenda kwirirwa inyamaswa kwirirwa ibicabuzo aho twamubonye umunsi w'ejo hashize ajya mu rukiko agasiga impapuro hanze aho yavuye ati nabikoze kugira ngo nerekane ko n'uwashyira urukiko ubushize bavuze ko nabasuzuguye ariko ibyo twatuvuga tuti Kagame arazize icyo umuntu bita Karasira Karasira ntacyo yabeshye kuba Karasira yavuze ko ababyeyi bishwe na FPR ntacyo yabeshyemo kuba yagize ihungabana rivuye ku bwicanyi bwakorewe ababyeyi be ntacyo yabeshyemo ni ukuri ariko kugira ngo ahubwo FPR na Kagame bamwegere avuge bati bamuhoze bamu tansoringe ahubwo icyo bakoze ni ukumujyana kumukorera iyicarubozo buhariye ariko ibi byose nkaho mvuga ngo Karasira Aimable azapfa ari intwari kandi ibyo tubabwira ngo ikibazo ntabwo ari ugufungwa ikibazo ntabwo ari ugupfa ikibazo ni ugupfa nk'imbwa izina rye ntihazagire uryibuka dukomeze dushimire abantu abayidamange abantu nka ba cyuma abantu nka ba Deo Mushayidi ni intwari kandi bahagaze ku ishami mutagatifu Kizito yereka ko Kagame wibye ko yamwishe azabaho mirere na mirere umusizi Bahati yereka ko akoze ubusa igaragara nta hantu batabaye indwari so ubona Kagame afata umuntu nka Tom rya bagamba bamuhaye ubuto bwe bwose akamuhemba umutungira hariya muzi imyaka yose yamaze murinda ariko abona icyo yamuhembye ari ukujya kurera mu munyururu ibi ni ibibazo bikomeye cyane abanyarwanda abanyarwandakazi ariko tugaruka twavuga tuti ni iki Kagame ahemba umuntu wamukoreye ni ibi byose hari abantu muri Kigali hariya birwa baca za manza za FPR barenganya abantu ariko ntibajye batekereza ko umunsi bizahinduka bariya abacamanza bazajya bariya bo muri za RIB bo muri za polisi birwa banyanyasa abantu birwa barenganya abantu amazina yabo arazwi biri on record abishe Kizito turabazi bati napinze Kizito umuntu bita umusizi Bahati turabazi birwa bari mu kiracyumba turabazi abo bose aricyo bazabwira rubanda umunsi ibi byose bizaba bigiye kwiheza abantu bari abona bakaba kubibwira ko nta bitazahinduka ariko nakubwira ngo amateka yisubiramo amateka yisubiramo kandi turimo turareba ko biri mu bihe bibanziriza iherezo rya butegetsi bwa Kagame na FPR ahabera ikigwara kugira ngo avugane n'abanyarwanda rimwe rimwe baba banamugira n'inama we ahitamo kubica cyangwa kubangaza cyangwa se kubajyana muri gereza ntubwigara akaguha imitungo ye yose ugafata igihugu wangiza ukamuhemba kumwica no kumusenyera hoteli ya miliyoni 40 z'idolari umuntu akaje gukwa akaguha ibye byose ukamuhemba gutwara ibigega bye byose ukamukenesha ukanamufunga hari benshi cyane abantu nk'aba mirimo ukabasenyera ibintu bya miliyoni tutazi umubare abantu nk'abarwaye bakamba bose bakicara hari abandi ubwo batavugwa bafunzwe bazira imitungo yabo ariko tugaba tukava duti ariko ibi bintu bigomba guhinduka kandi birimo biragenda byegereza iherezo ariko ngo mwavuga ngo bararushywa n'ubusa umunsi ni umunsi buzacyana ayandi mu banyarwanda mwe kwiheba umunsi ni umunsi isaha ni isaha buzacyana ayandi kandi bose bafite uruhare mu kubanyanyasa tubabwire ni ikibazo cy'igihe umunsi nyuma muri vuguta muri biba byaha ku munsi mutagifite Paul Kagame n'iriya sisitemu bamwe muri mwe muzafesine cyangwa muzahura n'amategeko abaturage barababaye nta muntu bavugira batwara abana ba rubanda mu izo ntambara gupfusha ntibarira umuryango kolonele
akoronera arapfa umuryango ntuwe wakora n'ikiriyo ndabona imiryango yabo za Canada za Amerika za Iburayi se ntibashobora guhamagara bavuga niba ati twafuje ingwe n'umukiriyo asoti icyo ni igihugu cyahe nuwuhe muco aho fusha ntorere fusha ntutake aho fusha ntugire ikiriyo ibyo byose bikwereka ko mu by'ukuri bitezwe paul kagame yereka ko umunsi buzashyirwaho iherezo hari benshi baziruhutsa banyarwandakazi hari igihe muri abanyarwanda bacecetse uko nabo baririmba ngo nta wundi nta wundi ariko umunsi bizahinduka nibwo uzabona yuko nubwo bari bacecetse byose baribonaga ibyo twabona twibaza tuti igihugu gifite abajenerali 50 na bangahe bakomeye ntazi umubare abamajoro abadepite ngo n'abasenateri n'ibiki byose umugabo akabajyana muri izi ntambara mubona simuzita n'abana b'abanyarwanda ndetse n'umutungo bakagombye kuwushorwa mu burezi mu buhinzi cyangwa se ubuganga akaba byose byigiramo hariya abantu bagaceceka ibi byose umuyobozi niwe mbabwira ngo nyuma ya FPR nyuma y'ibi byose Kagame na FPR dufitanye urubanza ku muturage ahagaragara arasenyera abantu bari muri abantu ku ngufu ijoro mu gitondo ugasanga bahubutse mwakagenda akayaka icyangombwa kubuka akarangiza akazaba akamusenya tukaba tuzi impamvu ikibiri inyuma banyarwanda banyarwanda nuwo muratekereza iki yo mu bihugu byose byo mu karere ari ibibazo tureza mu nziza ikinshusa imbere y'urubyiruko umwanzi twaramumenye tugomba kumurwanya arongeye gusubiramo ati abarundi ntacyo bapfa n'abanyarwanda ikibazo ni ubutegetsi buriho bwa Paul Kagame buvuyeho akarere kagira amahoro niyo bikomeye cyane nyuma yafatiwe yavuze ati abanyarwanda ni basaza bacu ni bashiki bacu nabo ubwabo baratsikamiwe dukeneye kubabohoza kugira ngo bikiziriya ngoma mpotozi ubundi bukurikiyeho mwigeze kumva Museveni nawe avuga ati ndimo ndahandura amavunja ya Kagame none uyu munsi mukaba mwabonye ko umuntu bita Suluhu Hassan perezida wa Tanzania ubwo yari arimo akoresha inama abasirikare bakuru yababwiye ati twagiye muri Congo kujya kuzimya umuriro uriya muriro wa jirani w'umuturanyi kubera ko tutabikoze natwe bizatugeraho bigaragara ko mu by'ukuri uburyo bweruye na Tanzania yo yunze mu rya Congo yunze mu ry'u Burundi biravuga iki igihugu cy'u Rwanda kiragoswe hano umunsi isaha n'isaha iyo ntambara itamajyana muri Congo izamusanga mu rugo aravumva ngo ntibishoboka ariko bizaba bufi uyu munsi ndababwira ngo ingoma y'umunyagitugu mu kuvaho biba nk'ubufindo uribaza uti ni wa wundi abari bazi Kadafi ntabwo bumva ko byagenda kuri abari bazi Saddam Hussein ntibazi ko byagenda kuri abari bazi Mobutu abari bazi ko byagenda kuri na Kagame rero bizaba ubufindo kandi muzayibona banyarwanda ba diaspora ngo murimo murerekeza muri Rwanda Day muzagende mwikandagira kuko bamwe muri mwe bafitwe amakuru na FBI na CIA cyane cyane nk'abatarabona ibyangombwa bo muri Canada na Amerika nababwira iki muzagende muri Rwanda Day ibyo muzasobanura kandi ntabangare kiriho noneho bamwe amazina yabo agomba kuzagenda atangwa kuko ntabwo waza kuvuga ngo mwashaka ibyangombwa muri impunzi warangiza ukibona bakakubona uri muri urimo kujya gushira ishinga cyangwa kubyinirira iriya ngoma yacinyije abanyarwanda iteza n'umutekano muke mu karere tumarishije abana b'abanyarwanda akaba ari cyo tugumya kuvuga tuti abanyarwanda bagomba guhaguruka bagashika ubwoba bakamenya yuko ya ngoma yabakangaga iri ku iherezo kandi n'icyo gihe kuko turayibona ko ingoma ya FPR irimo igenda ibi twari babwiye batarabyumvaga byabarebaga ati icyo twamenyesha cyo ni uko umunyagitugu ari mu minsi ye ya nyuma yo mu bunamwihariko rya faci y'Ikinshasa atarahagarariwe atarahari ari we perezida wenyine wo mu karere mutekereza iki
mugabo ari muri solitude kandi yikururiye. Byaba bivuga ngo utema itami ishami rya utema ishami ry'ishami wicayeho nibyo yakoze sigaye wenyine mu irungu mu gahinda nta wenyine wese utudufobagane mwumva twirirwa dutukanaho hose ko nge nzababwira ngo uretse ko muzajya bamwicwe bakosa ziriya ndege zizabatwara bose abose bigize abicanyi ngo barimo barwanira Kagame n'ingoma ye igihe kizagira bazafisiga amategeko bazaducikira bazacikira he si yabaye mpoye kandi bose barazwe bicanyi barazwe abirwa barenganya abantu barazwe nyarwanda bitandukanye n'ikibi kuko iminsi iri imbere izaba isharire ntambangiraje kandi nta shiti RDF na Kagame bazayitsindirwamo ndazabikosa rimwe gusa nzatuma intambara imusanga mu rwego sinzi wenda hazavana ubwenge akavuga ati ndemeye Felix ndapfukamye mbabarira ibyabaye byarabaye rwose mvanyemo abasirikare banjye n'ibiki byose Kagame ni ikigwari byo ntiyabikora abandi badiregiteri bose byo ntiyabikora Hitler arimo atsindwa ibyo ntiyabikoze Kadafi arimo atsindwa ibyo ntiyabikoze Saddam Hussein arimo atsindwa ibyo ntiyabikoze ntabwo nkeka ko Kagame uzabikora burya abanyagitugu bose burya mbona ari abicanyi n'abanyabwoba batinya no gupfa bagatinya no guseba kuko bamugiriye inama kuva kera bakunze by'ubumwe mu biganiro bimaze umwaka n'igice nakomeje kubwira Kagame nti wakwirukanye Kabarebe nkakubwira inama utazaseba bwarakeye biraba nawe ni umugabo kunyuma guseba uwo hari umuntu ushobora kwifuza ubuzima bwa Kagame abayemo uno munsi uwo hari umuntu w'umunyarwanda utekereza kwifuza guhabwa umwanya n'iriya ngoma irimo ihirimo abuze mbona abantu bongire bari aho ngo barimo barasubiza Evariste Ndayishimiye nduhungire he uretse kurira ku muziro udashobora kubaza FPR na Kagame aho bashyize mumuna wawe Janvier ushobora mu barenganye nawe urimo ariko biri gutukana nduhungire he ambasaderi mu Buholandi umuntu abishwe n'inkotanyi ko nshobora kubaza ati mumunanye Janvier yahambwe hehe niyo bahamubwira ntabwo yajya kumuhamba mu cyubahiro ntabwo byakunda ntabwo byakunda ntabwo byakunda kandi mu mbanga nakubwira nti ibi bintu birakomeye cyane hari abarira ku muziro mujya mubona uriya mushiki wabo ugize kuba ari Minafete ubu akaba ari muri Francophone yishwe n'inkotanyi kapiteni wari uyoboye operasiyo yo kwicarando avuye hariya muri CND ngo bamuhembye koronera ahubwo ko bamugize general de brigade ariko rero ngo umushiki we yabwiye abantu ati nta kibazo nubwo uzanyiciye ariko ndimo ndarya ibiyagano ibyo nibyo twita kurira ku muzima naho abanyarwanda bavuga ko abanyarwanda bafite ikibazo gikomeye cyane kubera ko hari byinshi byabaye kandi ibyo byose bigenda bititabwaho naho tuvuga ngo igihugu kizakenera abantu b'abagabo kandi batekereza badafite mu nyangire nk'iya Paul Kagame na FPR yiwe sinshavuga ko mu FPR nta bantu bazima barimo harimo bazima bose barananijwe kuko tuzi uko byagendekeye abantu nka ba Patrick Mazimpaka babihozagara abandi bose n'abantu benshi cyane bari barimo batekereza cyane ariko bagize gutya bakashyirwa ku ruhande kubera ko iriya mafia ni Paul Kagame yaba abahungu bitaga ngo ni le cowboy ba Kampala na barizi cyane buriya tuvuga mu banyamba bariya ba Dani Munuza bose ni abantu bari baziranye ku street yari ya Kampala ku buryo ariyo tuvuga ngo igihugu cyagize kwishyira ishyano bashoboye gukora ku gatsiko akamuhuza niyo FPR yari yaje abarimo batekereje hose bari sage b'abasage bose bagashyira ku ruhande abatarapfuye bagahindurwa abakene bagakeneshwa ku buryo nta hantu bahurira no gufata ibyemezo mu ishyaka ikibazo twagize rero mu by'ukuri nabyo tuvuga duti abantu bazasimbura FPR bagomba kuba bazatekereza ko bazahura n'ikibazo gikomeye cyane harimo akazi gakomeye cyane kubera ko ubona ko Kagame na FPR bazanye ikintu cyamunyangire icyo kintu cyeze mu banyarwanda cyane
kubyo tuvuga tuti bizasaba abagabo b'inyangamugayo abagabo badafitemo umunyangire kandi bafite ukuri mu mitima yabo abanyarwandakazi tukaba tugiye gusimbukira noneho mu karere k'imirwano aho tureba uko ibintu bihagaze ese ibintu bihagaze gute ikibumba hariya byari bimeze gute umunsi wa kabiri muri Masisi bimeze gute naho ntibyoroshye cyane za mweso hari bombarduma zikomeye cyane aho hakomeje kugenda hagwa aba RDF 23 benshi cyane tukagaruka hano ikibumba hari aho bita muri za Buhumba na Kanyamahoro intambara nazo zari zikomeye cyane aho RDF 23 bari barimo barwana basa n'abashakisha ngo bapasure bamene babone inzira bakomezemo ariko ibyo byose bikaba byabananiye kubera yuko burya si buno sentile za FARDC na wazalendo na SARDC zirakomeye cyane ku buryo kuvuga ko RDF izongera kuzimena ngo itambuke bitazongera guhura bitazacamo kandi agatunga kwakomeje kugenda tubona ko yaba FARDC yaba SADC barimo bakoresha tekinoloji za drones mu rwego rwo kugenda barasa hamwe hari ingufu zikomeye za bariya RDF 23 rimwe na rimwe na zambushi bateze ariyo mpamvu murimo kugenda mubona bazarendo barimo gufata benshi cyane muri zambushi kubera ko ziriya drone ziba zababeretse zibereka zikarebaho bari abahungu ba Kagame barimo kugenda bihishahisha bateze nka bya bico byambushi bagatega mbushi drone zibareba zigatanga amakuru kuri wazarendo ahubwo ugasanga wazarendo nibo bagiye kubakubita mbushi z'ibisazi ibikwereka ko Kagame arimo arwana tekinoloji mu gihe kirimo kuzana ya manyanga yiwe ya kera hari aho za Buhumba Kanyamahoro intambara zikaba zikomejemo kandi hakaba RDF 23 bakaba bakomeje kugenda bagira perte inkomere ni nyinshi cyane za mweso hariya inkomere ni nyinshi cyane ibi byose ariko ukaba uvuga uti bizagenda gute ko intambara itari yatangira nyirizina ariko ikirimo kigaragara cyo ni uko nta mahirwe ya RDF 23 kubera yuko uko FARDC irimo kugenda yinjira mirongo y'urugamba nuko SADC nayo irimo kugenda yinjiramo hari intambara zirimo zibera hafi hariya na Mutura uburyo nababwiye ngo harimo habura mistake imwe gusa RDF izakora ubundi intambara ikaba yakwambuka imipaka kandi ibyo muzayibona banyarwanda banyarwandakazi abana banyu umwe Kagame yababeshye ngo barimo barakora umuti ngo barambutse barimo barakora umuti nakubwira ngo sikoye zirimo zirabasikoyinga drone zirimo zirabohereza ikuzimu baraziriki bari abana b'abasore bamwe basiga inkumi bakundaga barongoye mu myaka 2 ishize bamwe basiga impinja baraziriki muri za proje diabolike za Paul Kagame n'aba imperialisti bafatanyije mu gushaka gucamo Afurika mu bice biba Afurika banyarwanda utekereza abana banyu isuri banyu baroherezwa muri Congo gupfirayo kujya kurwana n'ingabo ziri ku kigero cyo hejuru murumva u Rwanda ruzarwana n'ibihugu 16 ze mwamubona ko ubutegetsi bwa Kagame burimo bugenda bizabibamara iki se kuva mu izo ntambara uko abana banyu bamaze gushirirayo banyarwanda ibi byose twakomeje kubibona tubwira ati niba uri umusirikare uri koroneli uyoboye ingabo uri majoro uyoboye ingabo kuki utagira muri Congo ugafata uyoboye ukinjira muri FARDC ukayamanika avuga uti njyewe mvuye muri izo ntambara ntacyo bazabatwara ibi byarateguwe turi mu mademaje tubwira ingabo za Congo wazarendo ko umuntu wizanye bagomba kumwakira neza kuko turabizi ko mu minsi iri imbere bariya ba RDF 23 bazatangira kwitanga kuko hari agiye gutangira ibitero bikomeye cyane bizaba birimo indege nyinshi cyane bizaba birimo mashari dokumba menshi cyane bizaba birimo bombarduma nyinshi cyane uyu munsi mwabibonye iminsi ibiri ishize mwabibonye ko kuri kote zose haba Kibumba Nyiragongo hariya haba na Masisi bombarduma zari zikomeye cyane kandi murabona ko nabonye ko mutangiye guhungisha ibikoresho mubijyana mu nzu z'abaturage abavuye ku rugamba bakoze ishanje bahinduranyije
baraza bagahita bavanamo imyenda bakihisha mu baturage kubera ko babona ko za drone zibareba ikintu birengagiza ziriya drone zishobora kukwidentifiya bakamenya niba uri umusivili cyangwa utari umusirikare banyarwanda komeza tubwire bariya bajenerali bimaze iki gupfira Kagame uzagenda wenyine umunsi muzaba mutsinzwe ko we zafata umuryango we muri za private jet eshatu ziwe agakubitamo umuryango we akigendera uhinda na bakabarebe cyangwa se na bamubaraka abandi muzasigara hariya ku kiwanja kandi bazabatoragura bimaze iki kujya kurwanya intambara za Paul Kagame wapfusha koloneli mu rugo mu Rwanda ntibakurikiriyo abavandimwe aho bari hanze i Burayi Amerika Canada ntibakurikiriyo bimaze iki aki intambara irimo iraza Felix ati tuzafasha abanyarwanda kugira ngo bigobotore iriya ngoma ya Kagame muntu bita Evariste ati tumufasha urubyiruko rukigobotore iriya ngoma cyangwa bagahitamo kuba abacakara imbohe za Kagame none na mama Sulula ati tugomba kujya kuzimya uriya muriro ko tutawujimije natwe uzatugeraho ibi byose birakwereka ko u Rwanda ruragoswe ikibazo ni ryari munsi ni ryari isaha ni ryari ariko Kagame na Trick bakora nabo barabizi neza ko bari mu minsi ya nyuma aba ambasaderi nka banduhungire barabizi ko bari mu minsi ya nyuma ko barimo barushywa n'ubusa kandi aba bose bakoreye killing machine hari icyo bazabazwa n'amategeko tuzakibazwa n'abanyarwanda azakibazwa na Congo tuzakibazwa na Congo azakibazwa n'u Burundi nibyo bakoreye muri South Africa barasaba karegera na n'abatayumva hari bakuri muri Kenya bica basenda shonga hari bakuri mu Uganda abo bicanyi bose barazo kandi igihe cyabo twababwira ngo iminsi yabo ni miregerezo banyarwanda umunsi turababwira muceceke umunsi kweza abasuye i Kigali bari abajenerali bazabo muceceke umunsi drone CH4 CH5 zabasuye mu Rugwiro bari abakoloni n'abamajoro bazabo muceceke umunsi za mwari zabasuye bari abasenateri n'abadepite bazavuga kandi biriya bifu abagana tuzababwira ngo mwabaye abana babi mwabaye ibigwari mugomba gufesinga amategeko nta kimwe amategeko azababazo banyarwanda izi ntambara za Paul Kagame n'aba imperialiste bafatanyije kwicisha abana b'abanyarwanda mu nyungu za Kagame n'aba imperialiste bariya bose bazagira ibyo bazasubiza banya iki ni igihe nirambirwe muhaguruke ibyo tubashimiramo bamwe mu basirikare babaduha n'ayo makuru saa ku isaha nitugwa zagenda Kagame azagenda akurwana n'abanyarwanda bizahoraho tuki basirikare mwumva kwifuza kuzageza ku gipimaho amahanga aho Afurika yose bateranaho bakababirukana nk'igegera wize iki ni buri major bya major mu gisirikare abari tumufata nka lisansiye niveau de titre babari yitu na colonel colonel mwize iki mwize gupfira umunyagitugu ibi byose ariko tubabwire ngo igihe cyo kwishyura kirimo kiregereza mwimusi nta byana umuntu kulani kulipa hanyuma mvuga ngo banyarwanda abasirikare mushatse mwakwitandukanya n'izi ntambara kuko uretse kujya gupfira hariya niyo yituko atazabibuka ko ntiyagira no guhunga azagenda wenyine n'umuryango ibi byose turababwira ni intambara turimo tugenda dukurikirana kandi irimo kugenda ihindura amasura manywa nijoro ku buryo mu minsi iri imbere mu byumweru biri imbere bizagenda bihinduka kandi nta shiti nta no ku nta doubt turabizi ko Kagame na DF bagiye gutsindwa intambara kandi gutsindwa kwabo bizaba bivuga ko n'ubutegetsi bazaba bagiye kubura ubundi bakazagizwa imbere y'ubutegetsi imbere y'ubucamanza kuko abana b'abarundi bajyanayo n'abazayibazwa bari abajenerali bari abakoloneli hazabazwa byinshi ariko izi ntambara zirimo turazibona Sadek yazamutse zo guca agasuzuguro faci guca agasuzuguro ariko wa wundi w'intambwe ndende yabaye izore ari muri solitude mu gahinda kadashira ko bamugize akanumana none batangiye kubona ko farawo ntambara yari afite abiringiye Kagame
kwakunda kuvuga ngo wiringira umwana w'umuntu abiringira kagame ni kwakunda kuvuga ngo wiringira ingume mu nzu bwake kikuta amaso kagame nta kintu yibitseho kandi abana banyu bazapfira ubusa nta n'uzigira bibuka kubera ko yabashoye mu ntambara z'uburofa akabashora muri izi ntambara ziwe zo gushakisha imitungo satanike ubu uzambwira ngo ukijijwe no kujya kuba wabanje kwica abandi ibi byose ariko ndakavuga ngo banyarwanda ibyo byose twabivuze kongera mbisubiremo basirikare mwitandukanye n'umunyagitugu murimo beza tafite nayo maraso mwitandukanye n'umunyagitugu w'igishoro aho bose mureke tubabwire umunsi ziriya ndege zakoze visiti Rwanda visiti Kigali bazavuga kandi zabirutureta mukomeze rero banyarwanda banakazi nk'uko bisanzwe mwari kumwe nanjye François mutuye mu ngo ku bwa radio ubumwe ni ibisanzwe musanzwe muzi ko radio ubumwe ari radio ya MRCD MRCD akaba ari rya huriro ry'amashyaka agizwe na PDR ndetse na RRM akaba ari utuvuga tuti banyarwanda rwose mwe kurambirwa twababwira ngo mu gihe gito mu minsi mikeya hari byinshi bizahinduka by'umunyagitugu yabakanzemo ko ntahe ngo ngo umuciye hehe munyuze hehe ngo muzihe nzira ngo intambara se ngo diplomasi se ngo ibiki nawe kubwira ibyo byose abanyagitugu ni inzira banyuramo kandi mu kugwa kwabo biba nk'ubufindo ibi ni ibintu mugiye kubonesha amaso yanyu twari babwiye nta kintu twibeshyeho urabona ko ibyo twavuze byose bigenda bisohora nk'ibisanzwe rero ibiganiro bya radiyo ubumwe na kadashira naho mutaha mukomere tuzakomeza kubashakira amakuru kubera ko twababwiye ko iminsi iri imbere yose ibi byumweru biri imbere byose aya mezi ari imbere yose ni iminsi mibi kuri iriya ngoma ya killing machine kubera ko iri muri process yo guhirikwa murakoze Thank you.